Wamubonye kere? Reba iyi furati iransumba. Isigaho. Bazi ko iyo furati insumba. Nsubire inyuma ndebe igihe yarangirira muri telefone. Uri kubaza Kirida uzize. Please daddy, nkomeje gusa umwanya muri filime. Valens amaze kurya sha da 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 akanya abantu nabi. Bimwe biba bishatse kugaragaza iki? Maze kurya se ko mutatukarangira ibishyimbo? Turabyikarangira. None tubikaranga. Oya mwebwe se niba mwamushoje cyane twe tuza turafotora iki se? Ko mwaducuze se? Se murabimara. Reka bose ntabwo murya cyane. Mwaducuze sha. Okay. Ubwo tubikaranga byose. Ya turabikaranga tugiye gufotora nabi. Turabijya tujya gufotora nabi. So musetingi amata musetingi itara rero. Dukore Muniru. Daddy please wazampaye amahirwe yo gukina filime, daddy uzampe amahirwe yo gukina filime. Yitwa nde? Oda. Yakoze komenti ziba Oda zirenze. yitwa Oda. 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 Oda we, Oda, Oda, ihangane twagiye dukomeze tumusome. My husband season 2 please. Ndagukunda ngaho neza Daddy. My husband season 2 ntabwo ari none turi kuyikora twitonze. Baba basaba filime baba batanasharinze ngo abantu bayirebe, nta kintu cyari kirimo rwose, mwihangane ntabwo nayiranye. Nabonye ikiganiro uvuga ko ushaka umukobwa mushyashya.